Yes guys, tubanje kubasuhuza, tubifuriza amahoro y'Imana, ishya n'ihirwe ndetse n'imigisha, tubabwira ngo mugire ibihe byiza. Ko musanzwe mubimenyero, tugira umwanya wo kubagezaho ubusobanuro bw'amazina. Tugira igice kimwe mu biganiro byacu cyangwa se mu nkuru zacu dushyiraho. Umunsi wa none twaba twabahitamo ko turabagezaho ubusobanuro ndetse n'inkomoko n'ibyamamare byitwa izina Maraki. Ngiye tugiye kubona muri iki kiganiro, nkaba nitwa Silas Meka. YouTube ya channel yacu yitwa Silas Meka Entertainment. Niba ukiri mushyashya kuri umuyoboro wacu wa YouTube, kora subscribe, ufungure inzogera kugira ngo twiyungeho nawe uzajya udukurikira mu biganiro byacu tugenda dushyiraho umunsi ku munsi. Kandi niba urakunda iyi video, numva uyikunze, uze gukanda kuri like nurangiza usangize inshuti yawe. Izina Maraki rero ni izina rifite inkomoko mu ndimi z'amahanga, rikunze kugaragara mu rurimi rw'Igifaransa ndetse n'ururimi rw'Icyongereza mu buryo butandukanye nka Maraki, Maraci cyangwa se Marakiya. Rikunze kuba rifite isano n'izina Mariya, Mari, Mary, rikaba rifite imizi ya Bibiliya. Ubusobanuro bw'izina Maraki: izina Maraki cyangwa se Marakiya risobanura umugwaneza wuje imbabazi cyangwa uwatanzwe n'Imana. Rigaragaza kandi umuntu ukunda ubutabera, uharanira urukundo, uharanira kugira umutima mwiza ndetse n'ubwitonzi. Kandi rifite umuco w'ukwizera kugaragaza ubumuntu n'urukundo rw'Imana mu buzima bwa buri munsi. Ibiranga abantu bitwa bose iri zina Marakiya ni ibikurikira: abantu bitwa ba Marakiya cyangwa se Marakiya cyangwa Maraki cyangwa se Meri cyangwa Mariya, akenshi barangwa n'ibi ngibi bikurikira: icya mbere, kuba bagira neza, bafasha abandi bantu. Icya kabiri, kuba abantu bashyira imbere amahoro ndetse n'ubwumvikane. Icya gatatu, kuba abanyabwenge kandi bakunda kumenya ibintu byinshi kandi bishya. Icya kane, kuba bafite intego mu buzima, bakarangwa n'ubushishozi. Icya gatanu, kuba abanyembaraga mu by'umwuka, spirituel cyangwa se spiritually, rimwe na rimwe bagira impano yo kuyobora cyangwa gutoza abandi. Ibikorwa cyangwa ibyamamare byitwa iri zina Maraki cyangwa se Marakiya: izina Maraki si rizwi cyane mu bantu benshi ku rwego mpuzamahanga, ariko riri mu mazina y'abantu barangwa no gukunda Imana ndetse n'abantu. Mu bihugu byinshi rikunze kugaragara mu buryo busa n'irya Mariya, Marakiya, cyane cyane mu rubyiruko. Njye twari turi kumwe muri kiganiro nitwa Silas Meka. YouTube channel yacu ni Silas Meka Entertainment. Twababwiye ngo ukore kuri subscribe nurangiza ufungure inzogera kugira ngo twiyungeho. Niba wakunze iyi video, ukande like, usangize inshuti zawe. Twongere guhura mu biganiro by'ubutaha. Turagukunda, ciao ciao.